Ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 5, umukobwa wari kuri moto abataye telefone nziza cyane kandi ihenze, ariko ntiyabimenya. Umujura kabuhariwe uzwi aba yayibonye, arayitoragura vuba vuba, yiruka inyuma ya moto, ahita ahagarika umumotari, abwira wa mukobwa harakaye ati: "Wa mukobwa we, akira telefone yawe, uyu munsi ntabwo twakoze, natwe twaruhutse kuko ari umunsi w'abakozi." Ati: "Naho ubundi sha, yataza kuba ikiruhuko cy'abakozi mba nyitwaye." Nuko umwami ajya ku rugamba, ariko asiga akingiranye umwamikazi we, ariko urufunguzo aruha umugabo wari inshuti ye magara, aramubwira ati: "Nimara iminsi 4 ntaragaruka, uzakingure umutware, uhite umugira umugore wawe rwose, nta kibazo." Nuko umwami yurira ifarashi aragenda, ariko hatarashira iminota 20 agiye nyine, umwami abona wa mugabo aje yirukanka cyane yahagera, ati: "Nyagasani, wampaye urufunguzo rutari rwo." Nyumvira nawe, kandi yari yabwiwe ko nyuma y'iminsi 4 ariko agomba gukingura. Tekereza uri kumwe n'abasore cyangwa inkumi bagenzi bawe muri salo, nuko mushiki wawe cyangwa musaza wawe muto akaza akakubaza mu ijwi riranguruye ati: "Mama ngo iyi safuriya y'igikoma ayisukemo amazi cyangwa urayikomba?" Wabigenza ute? Uri muri salo mu ruganiriro. Abasore babiri bo bari bicaye baganira nyine, bishyira kera nk'uko twiganira nyine, ibiganiro bisa nyine n'ibibashiranye, urumva nyine amagambo yakamye. Ni ukumwe abwira undi atari ko buriya ntibyaba byiza bagiye baduha inzoga ku kazi. Ibiganiro byarabashiranye, hasigara ikintu kibazo gusa. Ati: "Dore zimwe mu mpamvu uyu musore ngo bakamuha inzoga ku kazi yarasobanuye." Ati: "Ndetse no mu masaha y'akazi bakajya baguha agacupa k'imbirira rwose." Ati: "Icya mbere byatuma ntazajya nsiba ku kazi niyo naba ndwaye, kuko urumva ko yabanze kuba ari butange akantu." Ariko hano hantu. Icya kabiri byagabanya kwinubira umushahara muto, kuko yajya kubera ko nta nyota yaba yajya awuzigamira nyine, ntabwo yajya awushora hirya, yajya ava ku kazi yahembutse. N'aya makayi amwe yo muri za butike. Yameze nk'ibitabo. Ubwo byaba byarangiye. Byarangiriye. Ni ukuvuga ngo ntabwo waba ukinubiye umushahara, kuko ubundi wawubonaga ukajya uwujyana kuri butike guhita ukawutera ibirwi, ukaba wayiyanga. Rimwe na rimwe bikanga kuvamo. Bikakuvamo. Icya gatatu yaravuze ati: "Byafasha kujya mbwiza bose ukuri kose ntabubeshye, kuko urabizi ko burya agatama iyo bagashyizemo Kavugisha ukuri. Ururimi rurabohoka." Arakomeje icya kane ati: "Sinazongera gusaba ikiruhuko ukundi." Konje, nta muntu wayijyamo. Nta muntu wazajya muri konje. Ajya muri konje. Hanyuma icya nyuma rero aricyo cya gatanu ati: "Byadufasha kwirinda indwara ya diyabete, dore ko akenshi ngo baduhata ibyayi biba biri mu isukari." Ngayo nguko.